Chérie, amakuru se? Amakuru ni meza. Sha, nari mukumbuye nyine. Sha, maze iminsi myinshi kabisa. Ase koko wari waratinze, ni ukuri. Chérie, nanjye nyine mba mukumbuye, ariko kubera akazi kenshi nyine biranga, chérie, ko nakundi. Kugeza aho rwose numvaga iwanyu nararyamaga iwanyu, nawe urabyumva iby'abahungu, sibyo? Ahubwo chérie, wowe ugira ngo nyine ngo umuranga sha, mufite akazi kenshi, niyo mpamvu. Sha, birumvikana, ariko nyine nanjye agomba kunyitaho, sibyo? Nanjye mwakwitaho, Nta sibyo? kibazo chérie, gusobona siko mba nanaje ko ndagerageza nose nk'ubu ngubu nyine mba naje, nk'ubu mba naje, si ubibona se? Chérie, ntareba, ariko nyine nawe urabyumva, ariko ewana akantu umuntu wagira uko ngenza nyine kabisa. Urabona mba meze nabi muri iyi minsi kabisa. Ko mugenza ese chérie, nyine ufite agakingirizo? Agakingirizo wapi, keretse nyarukira hano hirya ku kaduka nkakazana. Ukaduka ko watinda, ariko chérie, ntugire ikibazo, byose mba naje nabitunganyije, naje niteguye ngo mpereze gahunda kanjye. Chérie, byose mba naje nanabiteguye. Chérie, reka nicyo nkwemerera nanjye meze nk'ukuri. Sinongera kumva imbaraga mba nakasa. Umuntu usobanutse cyane. Ngo nshyira aho ngaho. Urasobanutse kabisa.